murakoze cyane. Maze misiya gifasha tuza yadusura kudapfa haleluya tuza misiya gifasha tuza Yesu takibaba
Mana ataba twese uri mu ijuru, izina ryawe rishimwe, ushimwe yuko uri data wo mu ijuru, ushimwe yuko uri data twamenye, tugira umugisha wo kumenya Imana nyamana, Imana rurema, Imana yaremye umwana w'umuntu mu shusho yayo kugira ngo duse nawe. Turagushimira yuko umubyeyi duherekeje asa nawe data, uyu munsi ukaba umucyuye tukaba tumuherekeje tumusezeraho ku munsi wa nyuma, tukaba tugushimiye yuko aryamanye ibyiringiro kuzageza ku munsi uzaza guhamagara itorero aba bazatubanziriza. Turabigushimiye data, tuzakubona Yesu, tukubonana n'abavandimwe n'ababyeyi badusize. Shimwa yuko aba bose ubujuje ibyiringiro no kwizera, mu izina ryawe Yesu bakoze, amen. Yakoze Bishopo. Asante Bishopo, umugisha, Mungu akubariki. Leo twongeye kubaha ikaze, pia tunawakaribisha hali mzee anaenda kulazwa. Leo tudatinze reka tusome neno la Mungu wa Korinto wa mbere, Korinto wa kwanza igice 15, sura ni 15, verse ya 42 na mstari wa 42. Abakorinto ba mbere ibice 15, sura ni 15 ya Wakorinto wa kwanza ya 42 na mstari wa 42 yageza na 43 hadi 43. Dusome mu izina rya Yesu. No kuzuka kw'abapfuye niko kuri, umubiri ubibwa ari uwo kubora ukazazurwa ari uwo kutabora. Ubibwa ufite isuzuguriro ukazazurwa ufite ubwiza, ubibwa utagira intege ukazazurwa ufite imbaraga. Amen. Rero muri ibyo byose bikahayo yote ibyiringiro, tunayo matumaini yuko muzehe, sababu mzee Biblia ivuga muri Zaburi ngo namariri yo kuruhukiraho. Biblia inataja kama ni kitanda cha kupumzikia. Ibyiringiro kwa wale ambao wana matumaini yuko muzehe, tunayo matumaini ya kwamba mzee azazuka, atafufuka.
Yesu ashimwe cyane. Rero hamwe n'ibyo pamoja na hayo reka nanone acha basi sabe babifashemo wateremshe jeneza turirimbe zizavuga mw'ijuru haleluya munsi w'izoberuje abakijijwe mw'isi bose bazamwitaba ukazaza amazina yawe yose mu gitabo cy'ubugingo uwo munsi azazurwa bapfiriye muri we nawe ubituro n'umucunguzi bazamurira mw'ijuru ugazaza amazina yawe yose mu gitabo cy'ubugingo ikoze izina ryawe rikaba uwo munsi azazurwa abapfiriye muri we abe mu bituro bazamurira mw'ijuru abamarina zamurayo ugazaza amagana amazina yawe yose mu gitabo cy'ubugingo Yesu databuja bazamukorerana irumurukuba mfitiye azimirimo biza azamamagana yeze mw'ijuru ugazaza amazina yose ubwitabo Biblia inatuambia kuna miili ya mbinguni hakabaho n'imibiri yo mw'isi pia kuna miili ya ulimwenguni ariko imibiri yo mw'ijuru ubwiza bwayo bali miili ya mbinguni na utukufu n'imibiri yo wake mw'isi ikagira ubwiza bwayo pia miili ya ulimwengu ina utukufu kwezi wake kufite ubwiza bwayo mwezi una uzuri wake izuba rikagira ubwiza jua bwayo pia vile vile una uzuri ndetse wake n'inyenyeri zikagira ubwiza nyota bwayo nazo vile vile muvuga ngo amen Amen. ngo niko n'abapfu ndivyo wafu bazazuka niko bimeze watafufuka muvuge ngo amen Amen. Biblia itubwiye ijambo rikomeye Biblia imesema haleluya muvuge ngo amen Amen. Biblia iratubwiye ngo Biblia imesema amen Amen. Biblia iratubwiye ngo Biblia imesema ubibwa ari umubiri wo gupfa unapandwa ukiwa ni mwili wa kufa ukazazuka ari umubiri utabora tafufuka ikiwa na mwili wa utukufu sio ubibwa ari umubiri w'intege nkeya na pandwa ukiwa ni mwili ukazazuka ari umubiri w'imbaraga tafufuka ukiwa ni mwili rero abashumba nibakomerezeho
kuba wahamagaye buri mubyeyi ukatuwe kucyubahiro cy'icyaha ubwo rero icyo tugusaba ihumure riva kuri wewe kuko ni wowe uhumuriza imitima ibabaye ariko kandi tureme mu ibyiringiro no kwizera tumenye ko uzava muri iyi si tukaza kubana nawe aho tutazongera kugira hazaba kuribwa hazaba kurwara ndetse hazaba kumvika ushimwe Mana kuko wadutegura ibyo byiza komeza abantu bose abari hano n'abari kure bose bahumurizwe nawe komereza ibyiringiro kugira ngo umunsi umwe tuzabana n'abantu cyubahiro kure cyawe ushimire zatubayeho Amen. Asante rwose, asante sana. None turachakucheza tunaendelea na program kananone. Acha basi, acha tuwe nafasi familia kugira ngo tuyobore muri iki gikorwa, ndio tuongoze kwa kuweka maua.
Murakoze cyane abashumba bacu. Nanone tugeze ku mwanya wo gushyiraho indabo. Twakiriye urabumva abashumba. Reka nanone dusaba abashumba bari hano nanone reka bamwe turabo rw'abana bamuze biri gufotora ifoto ngiriya irihariya n'iyindi bigira bahagarare gutya magari la foto madre la Kimukwiba mutambuke hariya barabikurayo hariya mwari kuja hari inyuma y'abapasiteri kugira ngo iyi foto dukeneye kugira ngo izaze mugaruke hano gutya Sería muy muy
abasi rwose ziri muri abagorora nabo n'ubundi baserutse baza abagorora Jamani, pamoja tukiona chama bora nyote ambao umesikia mwito tusikize safari yake ya mwisho. Tunawashukuru. Acha basi tuombe Mungu. Tumuombe akoze. Ashukuru Mungu kwa yale yangu asizwe. Kemana tunashukuru kwa natwe tuzi barishima kugira isi barishima kubahagarara barishima kwizerwa kandi barishima kumanya bose twumvishe ndetse kugeza kuri uyu munsi y'umurimo yahashe twese twakoresheje asigaye gukoresha imitima y'ubwoko bwawe mu muryango bagire neza abana be bari hasi n'abari kure kugeza batakuzuza bazuzuza bose imbaraga zawe nizeye neza ko kusuma Bana barishima itorero barishima abakozi yawe baganira amagambo yawe imana yakiraba ikeye
n'umugabo barishima kuko irwana nako ibintu byose bidakunda buri wese aho yavuye tubazanira turabishima ngara neza. Sound.